kiwe kose kapiteni ntagahinduka kapiteni emblematique ahinduka te wahinduye wanyu kapiteni ndabona tarahindutse rutayizamu petero arimo ayo gushyira amafoto y'ikipe yacu atagaragara uyingo yadufite ishyari kipe yacu kashyira amafoto atagaragara ngo mwakoze recruitment nyinshi z'abakinyi bashya ntaza abubwa abakinyi bacu bari mu kazi batari bose batari nabagize ibaza by'imvunerekana bwo nabwo babyoroha batari basa batari ariko tuzahangana muri mubizi na kipe yacu nyine babasize ziruriye ku kipe iyo maze kubona ikina n'iki ni uri kumwe n'araje nayibonye iri kwakina n'intare match amika yego naho bitayoroheye kubera bakoresha cyane cyane kondisiyo fiziki cyane kwiruka ariko basanga abana bo mu ntare babasumbya kwiruka birangira batsinzwe byinshi ariko nabonye ko hari ngo bakinyi beza uhereye kuri kapiteni Kim ngo bakinyi beza pe ayikini giye kinini cyane ikipe yatsiri mu kazi nayo ariko ngo twabonye n'umutoza mushya ibyo ntago tubitse ntago bitureye ibyo cyane yabyo ngiye simbi aho tuzahura nzagutsinda aho tuhahurira je rero twatsinze ikipe ya General Headquarters gitego kimwe ku buso umukino kino ya mbere ntago biba byoroshye ngo match ari kugoye cyane cyita imana tiri ngo uyiwacu ushaye mugambazi amakipe wabaye uyoboye kambazi sport ari komeye pitimana tiri umubona niwe mutoza mukuru c'est na warazitoje tiratore za vision 2020 ajya niyitoje tirit man c'est vision 2020 ya equipe y'abayobozi kuri igihugu tirit man uyu kaba muri academy ya ari muri academy ya Bayern Munich aha rera arimo gufasha arimo ari gufasha arimo ari gufasha ubundi timana tiri ni umutoza wa academy ya Bayern ariko uyu mwaka dufite gahunda y'igikombe nk'ibisanzwe na gihindutse yaba ari sezo ya nyuma kuri kapiteni wacu wa Kim. Kirakugora. Nta gikombe ariko dutwara byoroshye. Iyi sezo ya Kim yaba ari sezo ya nyuma. Haje tuzubwiye ko amaze gukina sezo zingahe buri. Kapiteni? Gihe kinini. Iyi sezo biragora cyane. Premier Division ni ibiyobora ibitambaro. Batejemo muturaka kabisa bameze neza. Jean Paul umubona ko ari we wayisifuye. Kapiteni numero 10 ntago nari namubonye. Yagaritswe. Yagaritswe mugumane General narambesha arigiye mona ndikumwe nawe ariko arigiye mona cenga cenga utuntu bikarangira nta kintu kirimo igitambaro warakimuhaye igitambaro cyambaye mugambazi sport nabikubwiye kapiteni Kim kapiteni cyose mugumane numero 10 nimo ndamureba mugumane umubwirutse nako muri kumwe nanye nako ndi kumwe nawe wimwibwirira ega naruka sinzi bari kumwe je ndi kumwe yarambeshe ngo agiye gukina ibintu ariko ibintu ari mwakina amakarita y'imituku ni menshi cyane igitego kimwe ku busa rero igitego cyatsizwe n'umu witwa Muhire Jean Marie Vianney muhirinjye mu kibuga simbura niwe dusigiye muri prolongation ikipe ya General Dikota nago yoroshye urona yuko yagiye rekritama amwe mu bakinyi bari mayane ma ekipe bakomeye kandi General Dikota urumva ni General Dikota abundi mukinyi wese udafite ngo indi division arimo abari ahangaha General Dikota ibarizwa heshe sheni ububisi General Dikota ariko inzino matches bazikomeye kumugoroba ari ni kanombe hari bamwe mu botswa huye ba urumva ikipe nyine yaba yirinda umukuru w'igihugu bari mu kazi muri stade ariko batubwira bati matches irakomeye umwaka ati Jean-Luc wowe twumvishe ko turi kumwe ati turongera dutwara igikombe urumva atariko birakome ariko oya ubona kuno mfiringo biroseriye cyane cyo biroseriye cyane kabisa sidiki cyane nabonye ya match yabo ushize eh wana kabisa leba abafana celebrationiz iyo celebration sawa kabisa popaje 200 yego igitego kimwe popaje 200 basi kubita mu mesego na nk'atanu aba hungu abari tayari celebration ni igihano ubwacyo Wabonye mwiri ko iki gitego rero kibwe kubutsi wewe cyari ku munota wa nyuma neza abatsinze igitego muhire igitego cyahesheje intsinzi rero uhanga cyane cyahesheje intsinzi ekipe ya Republican Guards ubwo rero izindere ziritase twe twaratsinze urumva oye aya Republican Guards yo twamaze kuyivuga no byagenze izindi nabo tubize Republican Guards irakurikizaho Air Force aho mu kirere tuzakina ryari ku kirere baguruka perezida Kabera katambwira Kabera fande Kabera
mu kirere rero iyo bigeze mu kirere yabone kwa gatano kimwe gica baro nyine biri mu kirere hari izabiguruka yamwe yuko oya kadutura mugarika ubundi nyoborwa gutse na kadunu witwa na kaduse nababigiyemo mu gihe general headquarter izasura ndabagarika uko mutamwa mutama makuru ko mbimeze nange ariko afanela gahirwa kuzimizire zirita we nago turi kumwe ibintu by'ikipe yacu nuka bimenye oya oya yaba bafana Uzikuntu dushyushya amacu kwa kundi abafana batangira baririmba baririmba bazenguruka ikibuga n'imyitozo nayo baririmba bazenguruka ikibuga oya twese ko tuba turi tayari ahubwo bacu baba ari tayari nukuri ubu ngubu hano hano ubu ni ugufana ni kwa kundi abafana babagaze ahantu hamwe none se ko tuba dufana turirimba tuzenguruka ikibuga none se ko mbona uwo kureti iri hanze y'ikibuga kurusha mu kibuga mw'imbere mu kibuga mw'imbere twagaritswe kuzenguruka cyangwa kibuga kuri hanze y'ikibuga ariko uyu mwaka amakipe yose arwayara ariko tuzabatsinda abantu muri special force baduha makuru cyane biba ku ntese ariko wumvise ubuyobozi wa special force ni nde ubuyobozi bw'ikibuga biragoye CD ukuzunguruka ikibuga ntabwo yabishobora niyo mpamvu bahuye ikipe yacu ikipe yacu uko ifana abafana ukuntu dushyuha dufana ntabwo ari ukuvuga ngo mwicaye muri stade ni ukuzenguruka ikibuga turirimba tuzenguruka ikibuga turirimba tuzenguruka ikibuga turirimba izi matches ziba ari umuriro kakajire gapima ibirometero muri yose ibyinshi biranga ariko abafandi tubasabe rwose nyabunika exenda daganjo bigabanyuki kuko aha ngaha ewa ni mvune zirimo abasore shaho baba iyi mikino rero gurumba finale habaye fracture ari abakinnyi bacu babiri bavunitse bakomeye barimo umukaseri mwiza wagizemo ikibazo cy'imvune ariko twizeye ko tuzatsinda tuzazitsinda abadiverseri nabo biyubatse ndimo ndakureba nzagusubiza abantu barimo baritegura imipira tuba twifungira mu kirere abadiverseri barimo bariyubaka tuba twifungira mu kirere ikipe yanjye gukora imyitozo mu bigogwe mu biti rimwe nagukinira hejuru nta gikombe kijya mu ntara hariya ntabwo ibyo numva bishoboka wowe bamanuka na perezida wacu w'abafana wundi Omar nawe musuhuze we nawe ndi kumwe nawe turi kumwe ariko kajugujugu na kajugujugu aramugaritse na kadunda bagarika akajugujugu hano se abagenda nawe agiye kwiba kwiba umugoro w'ejo niba ejo ubundi nahuye nabo ese ugiye he untegereje Beni hari umukire tugiye gukokora saa tatu n'igice mu gatondo tiba zaza turi gice oya jo ni kwa kirimo match kwa kane arimo match ya Liverpool ah fande kabera na mubonye ayo kutoshira abayobozi bacu ivo ufite ikibazo nabo shi ari kwa kubisa cyumvirizo muri special force ah special force ariko wowe cyo bintu cyangwa kubita mu cyumvirizo kumanza makuru ya ari special nyine kugira ntapfa kuboneka na makuru ya ari special aratapfa kuboneka abayobozi bacu yabureka muduha makuru abantu bari mu bigogo cyohereze bicyumvirizo uzacukunda cyane no umupira fande biri nawe tumusuhuze kubita mu cyumvirizo ukunda umupira cyane burya biri no uruhare runini kugira ngo ikipe biri no mu bintu binatuma tuzigarika zino kipe pe fande kabera wamubonye ah nora babirimo kubita cyumvirizo muri special force sidike na mayirwe mufite nzajya nkumenyera amarezilita nkumenyesha uko mwatsinzwe hirya no yino ubonye na staff technique dufite karakubita mu cyumvirizo nagira ko international muzikuro krita pe cyemezwe ko bitewe bigaragaza ko muri abanyamuke uwo amaze kwihebura nk'abareyo oya tuzi natu tuturahari ndabona na coach Jabiri n'aba birimo tuzabazamura bayimazemo igihe nasizishize yarahari wanako rero ni byiza cyane muri rusange niyo mikino ahubye muremure nawe nyariwe ariwe head coach niwe nabonye kuri match ya Intare muri training ya y'umutuko Intare ese Intare yaratsinze yo bakino no munsi bakino no munsi yaje murageye yo n'ashaka narutsiro cyiciro cya kabiri nawe abavuze induru zimeze Intare ngira zirashaka kuzamuka Intare za Fondica Tibito tumusuhuze nawe ngo ebana byanga bikunda arashaka kuzamuka ino sezo bona ko mu kiciro cya kabiri naho tuzafata umwanya wenda mu kigo cy'abantu baganire cyane muri ino mikino y'iciro cya kabiri nawe umupira w'amaguru ubona yuko bagiye kugera gutangira kwinjira ahakomeye ku makipe amanuka makipe azamuka ashaka kuzazamuka sezo itaha muri rusange hano iwacu mu Rwanda
uyati imikino kwinjira barangaye kwinjira ntabari ubuntu se kwagira kuri stade rwose kandi ubona ko abanyarwanda barayikundirwa nk'uyu mukino ubushize kuntu wari wahuruje abanyarwanda hirya no hino ubona yuko rero kwinjira n'ubuntu umuvandimwe nta giciro gisabwa kuri ino mikino uze wirebere rero n'imikino izasozwa rero mu kwezi kwa karindwi kuko ni imikino yo kwibohoza 30 urumva ni imikino yo liberation ibiri kwibohoza birumvikana 30 aho rero ingabo z'igihugu cyacu ziba zirimo zirakina zigahatana zigatsinana bagasusuruka mu kanya gato yaturaje turaza kureba byinshi hanze y'u Rwanda.